Patrick, umwe igikoma ubwo uzamenya igikomye mu nzura. Igikoma rero kirafasha. Gifasha iki? Iki gifasha mu buryo bwo kumva utuje mu bwonko. Arega n'umugore yakunze abagore bakunda agakoma. Abagore iyo babona musangiye agakoma barushwa urukundo rushaho kwiyongera. Ndangira. Indirimbo afite ivuga ngo simbiryanjye nyanjye zirusha kwera bihogo byahogoje umutima wanjye kanyana ko mu ruhongore mutavu kinagira cyo ngwino kibasumba nk'ukamira inyambo. Iriya ndirimbo ndayemera sana sana. Iyo ni ya Kenzi. Njya nkunda kwicuranga hano. Hayi ceza nkacunga umugore agiye gukaranga. Ayivutura mu nzu. Amahoro y'Imana mwebwe mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu, abari mu majyepfo, amajyaruguru, ibirasirazuba, iburengera bwaryo. Abadukurikiye muri mu mujyi wa Kigali ndabasuhuje cyane, abari muri diaspora ku migabane itandukanye, namwe mbateye akamo, ndabakunda cyane kandi mbohoza ku mutima. Nkuko bisanzwe ndi Ndahiro Valence Papi, mwese mujya mwibaza ngo ese ibikorwa bya Papi turabikura he Papi? Ese bite ko tutamubona kuri YouTube? Ariko still muzajya mu ibikorwa byanjye binyurira kuri BTN TV, mwibuke mukore subscribe, mutere comment kugira ngo ibitekerezo byanyu tuzabishingireho ubutaha. Nkuko mubibona rero nk'ibisanzwe nasuye icyamamare mwarahumenye cyane, Gasaro k'Imana Patrick Karabo k'Imana. Ubu yavuye mu cyiciro cy'ubusore yabaye umugabo, sibyo Patrick? Cyane kabisa rwose. Reka nzongere kamera neza nyamuneka, insakaza amashusho kugira ngo mubibone neza. Wabaye umugabo cyane cyane kabisa. Impeta ndayambaye. Impeta yambaye. Aha merereye ni mu karere ka Rulindo, ni mu murenge wa Masoro, hari umudugudu n'uwi Patrick. Umudugudu wa Rusine. Umudugudu wa Rusine, akagari? Akagari ka Shengamuri. Akagari ka Shengamuri. So bana natwe mu kiganiro rero mu kanya gato cyane, reka twakire umutambukanye cyangwa se umufasha wa Patrick. Byinshi utamenye kuri Patrick nyuma yo kuvoma ebana imyaka irenga 10 avomera umukobwa ngo bagire urukundo, ariko bikaza kurangira uwo yavomeye se, uwo yahongaga ijerekani y'amazi yakoze ibirometero niwe babanye. So naje mu kanya gato cyane. Yes, nkuko ubona ibasezeranyije Patrick ikaze kuri BTN. Asante sana, nawe ndagushimiye kuba wemeye kuza kudusura mu rugo. Muri hano imuntu. Umeze neza. Fresh. Hari benshi cyane bakuzi nk'umuhanzi wa gospel. Ndashaka kugira ngo bataza no kugira ngo harundi nakiriye. Winjire mu buryo bwa gihanzi. Bwana ndiye mucungaji wangu, sitapungukiwa na kintu. Katika marisho ya majani mabichi, onirasa kando ya maji matulifu, huniongoza. Ukiyendiri bivuze ki? Ewa niravuga ngo Yesu ni jambo riri muri Bibiliya rivuga ngo yaryamishije iruhande rw'amazi adasuma, nyine ni jambo riri muri Bibiliya. Yesu niwe mwungeri wanjye sinzakena. Bwana ndiye mucungaji wangu. Abantu batasikia Kiswahili banabijua. Kupatira uzi ku kazi ni ugushumika tukarekura umuriro. Impamvu ya Mungu ukica igini ni hatari kweli. Mabda turakwakiriye. Turabishimiye. Umeze neza? Umeze neza.
Karabu Kim. Karame. Nashaka kugira ngo ukore introduction ya madamu wa. Madamu se. Eh. Uyu madamu rero. Eh. Yitwa Ingabire Hoziana. Ingabire Hoziana. Eh. Mm-hmm. Ni Ingabire Imana yampaye. Ingabire Imana yaguhaye. Eh. Wa muyamu. Cyeye ni cyuki. Tsigeye mwita no stress. Iwe. Imamu yaho. Wari washaka umugore? Eh, nige ndi mari. Eh, nanyize ngo ngoza gashya none. Ahubwo abwo abantu barimo kutureba niho batarashaka niho bagiye kubigera vuba. Eh. Bihangane abakurikiye ikiganiro ntibazi kumena ama televiziyo yabo cyangwa gike. Eh. Kuko muri aba basore baheze wabo za nkumi zagumiwe. Eh. Ubahangaha umutima uradiye. Aha. Nibagire bashake. Eh. Gushaka biraryo. Eh. Ndacyabyuka. Eh. Mhm. Mba mu kazi gapo nka rushwa no kugishyira aho. Aho nkimanika. Eh. Mita nkatira kuryama. Eh. Patrice dutandukanyiriza ubuzima bwa gisore. Eh. N'ubuzima kwa noneho uri umugabo. Eh, ubuzima bwa gisore ni bubi. Urasesagura. Ziko njye harije ku munsi nakoreshaga n'ibihumbi nka 20. Serie ariko ubu ngubu hari gena 5 ntabikoresha ku munsi urumva ikindi njewe ntago na nicaraga hano ngo nje numva ntuje naryaga ngenda naba mfite nk'ibiraka nkabirya ngenda ariko nk'ubu iki arya mpagaze kubera nyine stress nyinshi kumva nishakira amafaranga gusa ariko nk'ubu umugore iyo ngiye kugenda itambwira ati banza urye najya no kugenda ntashaka kurya gahita abona mu maso ye arahindutse atambuga ni aho ya bushaka niko bimenere ka mbanze mfata icyo kurya nange nkabishishiramo nkabibyibuhiramo ata Patrick mwamenyanye mute Patrick twamenyanye kandi kongera kare bitara twamenyanye neza ibintu biba neza twamenyanye nyine turakunda na none ndee twana bana na uvuka muri umurenge wa Masoro oya uvuka mu murenge wa Cyeze mu murenge wa Cyeze ukuri mu kahe karere kamuhanga kamuhanga mu majyepfo y'u Rwanda Patrick mwamenyenye gute Patrick avuka muri Rurindo muri Masoro wowe uvuka mu majyepfo muri Cyeze guteretana kwanyu byaje bite urukundo rwashibutse rute uburyo mwamenyenye urukundo ukuntu rwa nami ubwo Imana niyo yabikoze niko navuga kubera yuko uriya umuntu muzabana wese Imana iramurinda kugira ngo muzabane nyine kandi kanamuzana mugahura kugira ngo muzabane ahari hose niyo yaba ari muri Amerika nimba ari Imana yakwandikiye ko muzabana ava muri Amerika akagusanga akabana ikintu wakundiye Patrick niki ya wewe ntubuge ngo nuko muri kumwe dusupose ko wenda nagusuye hano mu rugo adahari araga Patrick uramubona ara atari umuntu mwiza cyane se nanga keya eh ije ntanga keya eh nanga ari bya nibyo kujye gushaka umugati keya zidafunguye impamo ya mungu njye nabantu n'abakobwa banyitesheje barahombye no mu gutereta kwanje barabizi iko finara fataga nkavutura hasi ivumbi rigatumuka nkaga nikoramo oya ukurema yo wumva ushaka urukundo rumwe yamara kurya ikofi yayijegeze imaje kujegera akambwira ati genda wa nyina akambira ibintu bitashitse amaje kunjegereza ikofi umuntu arongeye ndimo ndiyubaka sha nabonye no stress wanje yabo ya mu namubonye sha barajye barajye Aya ni atari kabisa ndakubwira ngo ibintu ntago bibuze ko moto ni moto kabisa Patrick ndagusabye kugira ngo utwibutse uraza kutubwira ukuntu mwamenyanye sheri yabigize ibanga sibyo ariko ndashaka kugira ngo abadukurikiye tubakure mu gihirahiro hari ikiganiro twigeze kugirana urimo gutereta umwana w'umukobwa niwe wari kuba fiance niwe wari fiance icyo gihe ariko kumugaragariza urukundo ngo ukavomesha rekani z'amazi
ndashaka kugira ngo dore nereka abantu bo kuri BTN yego va urabona ndebe umusatsi hano njamwe ndakwivuga hano bakagira ngo ni njuga nibi umusatsi hano wari warapfuye turabibona hano hano urimo urongera kumera neza fresh unacijemo agasokozo mbono umusatsi urazamuka ndavuga nti kabisa ibintu ni utamu bintu ni utamu urumva rero yaramvumeje nari nshize no ngaho rero mbwira komeza mbwire umusobanurire ijerekani yamazo yivomye igihe kingana iki wayakuraga hehe wejyana nakuragana mu misozi yo mu manga nyazamuri na muri imisozi yina yamasoro eh umukobwa akambwira uyeri yarambwiye ati wubye urukundo narukwemereye ariko kugira ngo urukundo rusigasirwe rutazaza huruhumbu mbese uzahore rugurumana arambwira ati wowe nukujya uwo ruvoma mu gitondo ukamvomera amazi unanisikia? Eba nakusikia. E, kabisa kabisa tu niko nakusikia na tunaendana. Arambwira ati wowe kugira ngo urukundo rusigase rutazaza wowe stere ibintu by'intuza byivumbi. Yego. Nuko uzajya buri mu gitondo byukukanura amajerekani atanu. Yamaze. Buri gitondo. Nimugoroba ukanturira atanu. Bose 10. Amajerekani 10 ku munsi. Nibaye 10? Eh. Yavomye imyaka igera muri iyo. Mu myaka 10. 10. Yamaze natangiye kuvoma nkiri mutoya. Ubwo mu kwezi wavomaga amajerekani 300. Ubwo umwaka bakubi. None warangiza bakubi imyaka 10. Wanari nciza ariko. Yampaye nkamagoro. Usubona urukundo rwanjye rurimo ruratambukana ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye. Hejuru muri ikiganiro cyahoze gica kuri Ari Jazeera kimwe nakoze. Eh. Ari Jazeera suhugize. Eh. Bavuga urukundo rwanjye na no stress wanjye. Eh. Ndimunda hitinga u. Nungi hitingi. Hiti ni hiti. Impamu ya mungu. So Patri, mubusanzwe ukora iki inyuma yo gukora muzika? Mubusanzwe nkorera umuryango ukorera ubuvugizi afite ubumuga, urubyiruko rufite ubumuga n'abana bafite ubumuga witwa Uwezo, Uwezo Youth Empowerment. Uwo muryango rero ni umuryango ufite abawuhagarariye ngiye ndimo nk'umukozi. Ariko ndahembwa kandi mpembwa bishimishije ibintu bimeze neza. Ni utamu. Ni utamu kabisa. Mamu ya Mungu. Madame, Patrick ni umuhanzi. Patrick ni umukozi. Navugaga agafaranga gahari mugani we. Ba bakobwa ngo yashakaga kugura urukundo akarambura ikofi bakivomera igasigara idigadiga. Yako urukundo babuze se cyangwa ni urukundo. Abadukurikiye ntibashobora gukeka bati uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore wa Patrick yaba yarikurikiraniye imitungo ariko urukundo rukaba rudahari. Oya nyine abantu batekereza nk'abantu. Ariko urukundo nese urukundo barugura imitungo nese uwayimana imaze iki nta rukundo mfite. Ntago imitungo igura urukundo kandi nta soko baguriramo urukundo nese urumva ngo yakubise ikofi hasi bakikoreramo ariko kubera ko nta rukundo bari bafite bashakaga ikofi bakigende. Nshimije neza sha kugurira Ritiko mu kanya. Ritiko ni iki? Ya fanta ntabwo yizi. Ntabwo yizi. Maje kuba kimomo. Eh. Kirabiranya. Imama. Kirabiranya nyumvishe yandabika. Kirabiranya ni ibyo Patrick yamuvuzeho. Oya kirabiranya nivugiraga fanta. Fanta yateye nyine navuga ko nayo yamamaye. Nagira ngo uravuga Roke. Roke nyine nawe yaramamaye nawe yabaye nka Ritiko. Patri. Wowe ntago aba babakobwa bakubeshyaga urukundo. Kuri umumanye muti. Barambo nimba bamunabaho banza bambona bakihisha. Aho ngende ntabwo njya mpura nabo ahubwo nibaza babashye gihe nagiye nkora ibitaramo byinshi mu mirwano batandukanye ariko nta n'umwe ndabona. Aho uwankwepaga wese erega barariye ntabwo yanyiteze kuko nimba umuntu yarariye ibihumbi byanjye 500 undi akarya miliyoni ubwo urumva yakwiteza Patrick yavuga ati wenda ati aranteza ribu. None nk'umustari kugeza kuri ubu telefone ntago gushyira mu password ku buryo uvuye mu rugo ugenda witiritanira n'izindi nkumi stress wamusize mu rugo. Ubuvuzi bya telefone utuma nshaka kwamamaza. Mfite YouTube yanjye channel
yitwa Akarabo k'Imana TV, Akarabo k'Imana ifatanye TV. Noneho telefone yanjye abantu mukurikiye BTN mutwereza amafaranga dore ikofi yarashije kubera ibihe bya Covid gutegura mu buko n'ibyoroshye. 0786 5855 4. Waruvuze ngo ntago nashyizemo password, we ntago nashyiramo password mu telefone yanjye. Icya mbere cyo nge nahisemo kandi nagiye gushaka ari ibintu natekerejeho, ndavuga nti ngomba kuva mu bintu by'ubusore. Rero iby'abandi bampamagara wenda ngo nabatereta wapi, n'abampamagara b'abakobwa nabo dukorana mu kazi, nabo nabahanzi kazi, n'abantu nyine dufite icyo duhuriyeho mu kazi, nta birenze. Niki Patrick yakora kikakubabaza, kikakubabaza ukavuga uti ibi bintu nkoreye mu buzima? Kubabara njye ntabwo njya mbabara, nta kintu yakora ngo kimbabaze. Ubusanzwe wagiye nka mu ruzinduko ukaza ugasanga hano hari undi mugore baryamanye baruje kwihesha akabyezi mu bo bamenyanye, iki kintu nticyakubabaza? Yaratako yewe umura banze umuhe serivisi, tuza umutima we ntugire impungenge. Yaba yabikoze yumva abishaka, yumva bifitemo n'ubushake, yumva yaba yabitekerejeho, kandi yaba yabikoze azi ko mpari ntacyo namutwaye. Urukundo rwihanganira byose. Batiri, wowe niki cyakubaza kuri sheri wawe? Kuri njyewe mpora nabivuga ahantu byambabaza keretse yaretse Imana. Buriya umuntu waretse Imana rwose njyewe sinakwirarira imbere y'abantu. Gutakaza umwimerere, gutakaza agakiza muri we, kuzirura ibizira, agakora ibintu njye mbona bihabanye n'umuco w'ubumana, ari umuntu wagakwiye kubera intangarugero abandi. Erega nk'ubu nkanjye ndi umustari, umugore wanjye ubu ikintu yakora cyanyitirirwa, sibyo? Njyewe njya no gushaka, nari narabwiye Imana ni Imana uzampa umuntu ubasha mbasha kubona ko imico niyanjye bijyana, wenda naho bitutahuza 100%, ariko byibura ibyinshi tube duhuza. Ariko ikiduhuza cya mbere njyewe numva avuga Imana muri we buri munsi, ibyo biranshimisha bikatuma n'ibyo yakora byinshi nabasha kubyihangana. Ariko umuntu utazi Imana, oya, ntabwo twakorana. Wavuze iby'agakiza cyane, ubundi imyizerere yawe ushingiye kuri he dini, Padiri? Imyizerere yanjye buriya nta dini ishingiyeho, kuko amadini yose njyewe haramwe nemera, ariko amenshi ariho afite uburyo ari yikorera kandi uburyo bakoramo ntabwo buri fair. Ibyo mbivuze nkanjye nka Patrick. Ubarizwa muri itorero? Njye nsengera muri ADPR. Uri umukristo w'itorero rya Pentecote mu Rwanda, ADPR? Na madamu? Hei, na madamu. So Patrick, tubwire ukuntu mwamenyanye na sheri wawe mu buryo bwimbitse, nyuma yo kuvoma imyaka 10 amajerekani 10 ku munsi, uwo wavomeye amazi umbwire ikintu mwaje gupfa n'ukuntu waje kumenyana na Nostres. Uwo navomeye amazi we igihe cyarageze mbona acuditse n'akandi gahungu, ndamubaza se ko wambwiye ko utaza kurukundo ari urwanjye, ko nabonye uhagaranye n'undi muhungu. Arambwira ati urafuha, we nagira ngo numve nabibonye. Arambwira ati njye ndagukunda ntari ibi, ndagenda mbaza wa muhungu, ndamubaza ko wagaranye n'uyu mukobwa ubizi ko dukundana, umeze bite? Umuhungu arambwira ati uriya mukobwa yambwiye ko abakubeshya abagira ngo umuvomere amazi. Urumva ni urukundo rwanjye mba rugenda, uravuga amazi nkatembaga. Urumva nuko umukobwa ndongera ndabimwibariza, ndamubaza se koko mbwiza ukuri urankunda cyangwa n'unkunda? Araceceka ati genda nzakubwira. Nyuma yaho waje gushira igihe twaraburanye, nza kumva ngo yavuye aho hantu yakoraga akazi nyine. Se yakoraga n'akazi ko mu rugo? Nawe baramukoreshaga nawe akankoresha. Hari abantu baba bafite ubwenge, ahembwa njye nahembwa. Urukundo rwe ntarwo nabonye, urumva se? Baramukoresheje nawe arankoresha. Nuko ubwo rero ibyanjye nawe birangira gutyo, kuko twaje guhura ahantu rimwe mu ikaritsi y'ahantu, ndamubaza se kuba nkwepye kandi urukundo rwanjye nawe rwari rugeze ahantu tugiye kurushyira ku mugaragaro,
ati genda wakaritase we ngiye nigeze nkundana nawe eh mbona ashaka kunkora mu matwi ndambwira nirenga nigendere ngiyewe nta mitsi mfite yo kurwana eh gye buri ubona nubwo ubona gutya sinzi kurwana eh ariko shere nyine atabyumva gutya ngo ubahageze nk'ikintu kiza nijoro uko kuntu mbona eh mfite imbaraga atabyumva gutya akagira ngo wenda ah kurwana ndabizi ariko nyine hagize ikintu kiza nyine nahita ku mudamu wanje ndakubita ku mwana wanje eh ah ah amikino nuko rero ubwo turagiye tugeze ahantu nahuye n'uyu nguyu eh twaragiye tugera igitarama nangiye kuririmba yo njyanye na safari zake tujyana ubita mu kibumbe tunyiza no mu cyakabe naragiye ndasirimba urukweto rwenda kwa kumuriro eh umukobwa bibona ariko uriya muntu nuwahe numurusiya numugiriki numutayirande numunyafinirande aturuka mu cye gihugu musobanure baramubwira bati uriya numunyarwanda ati ngo iki nuko nza kugenda ngiye ariko ngo umukobwa akomeza kunekereza ejo wundi ndi kumwe n'umukobwa nagaragaje wa nawe wankwebye twitegura mariage uyu mukobwa ati ngombe nkukigikire nkuhereze ibihumbi magana ya ijana magana abiri magana atatu eh ati ndagushyigikiye ubukwe bwawe nkabutaha nkaguha n'amafaranga waraje uririmba iwacu urasirimba ndemera yari yakuye iki gihe no kuhe nimero ze yakuye kuri YouTube mubasubizane nimero ze kuye kujya mu mwandikire ubukwe bwawe wabonye gute YouTube wari wabonye kuri YouTube na nimero zikura he kuri YouTube bivuze ngo kuva icyo gihe wahise uba umufana we yambonye mbere yuko mbona kuri YouTube ahubwo turaburana azo kongera abona ikiganiro cyanjye kuri YouTube atavuga tuyu muntu siko yaje iwacu arampamagara mfere statine abonye ubukwe bwati nzagukikira nzaguha ibihumbi magana atatu sibyo sheri noneho icyo gihe ndamubwira nti rero biriya wabona kuko uwo mukobwa yabimbwiye uwo mukobwa tumaje gushwana nyine amaje kumbwira ngo arageze no gushwana we yanyindikiye akamesaje karavugaga ngo nabonye mu rukundo rwanjye nawe bitashobotse ngo uzishakira abandi niyo message nayibonye mita nayisiba rwose muri telefone kujya usterista zanyica ariko se Patrick numva nawe wabaye bagabo barana naritse mu rukundo eh ngiye ahubwo nje nseka abantu bavuga ngo bariyahura eh nuko nyine baba batariho ngo umuntu abaseke ariko kwiyahura nta gisubizo kirimo kuko ibintu byose bisaba yabo ubuyahura uri kwiyahura icyo gihe ahubwo simba nariyahuye rimwe naya we nanazuka nkongera nkiyahura ariko kubera ko kwiyahura nta mushinga urimo kwiyahura ni iby'abapagana n'abinzi umukobwa abarambwiye ndamubwiye nize ni kuri muri amperezida kandi biratwa ari kugira ngo nitwikire mu kiganiro nta gahunda mfite yo gushaka ahubwo waretse twikomezanyiza ko mbona uri mwiza ati nimba umbwira ubikomeje tugende icyo gihe mwari murimo kwandikirana kuri WhatsApp message twavuganaga kuri WhatsApp mwohereza amajwi n'ansubiza ndi eh kuko nari ndi mu modoka ntabwo nabonaga umwanya munini wo kwandika twari turi mu modoka kandi mpuze cyane byatari bikansaba guhita nohereza ijwi nkajya no kuri telefone nkandikira abandi nari ndimo gukoresha email nuko umukobwa arambwira ati ahubwo uzazi iwacu bakubone nanjye nzi iwanyu bambone nuko umunsi umwe muri kuvugana ibi kuri telefone umunsi umwe yamenye amaguru nge ntabwo njya ntinzamo kareka n'abantu bambwira ngo barankigikira umuntu ushaka kunkigikira ajya akigikira ubu ngubu yankigikira afite igihumbi yankigikira afite sensa ariko ankigikira ubu ntabwo mba nshaka umuntu ubwira ibintu bya kera no mu muziki mba nshaka kwihuta cyane nuko umukobwa njya iwabo nsanga banyiteguye banyakira neza uko mbishaka ntibamfata nk'umuntu ufite ubumuga ntibamfata nk'umuntu ufite ikibazo ndabikunda cyane nanjye bazi wa uyu mukobwa azi iwacu turamwakira imiryango yanjye ya mamira mushimo iwacu ariko niwe of course bari banshimye nyuma yaho rero nibwo twapanze ku mihango y'ubukwe yose uko ikurikirana duhita noneho dusoreza ku bukwe nyirizina bwo mu murenge n'imbere y'Imana murenge wabaye ryari kuri 27 z'ukwa 8 z'ukwa 8 ko gushize twabanje mu murenge hano wa Masoro ibintu bigenda neza dukurikizaho mu nzu y'Imana ubukwe bwabereye Kimisagara na reception ya
muhitamuza mu rugo rushya rw'abageni imasoro imasoro kabisa ibintu bigenda neza bivuze ngo urukundo rwanyu ntago rwabatwaye igihe kingana n'amasaha 28 ntago urukundo rwadutwaye igihe kinini kandi ibingi bibyambaye abantu babikuremo isomo uwo mukobwa twatandukanye twari tumaranye hafi imyaka 2 sibyo mwaratandukanye n'uwo wavomeye imyaka 10 eh uyu nguyu tubana mu gihe kitarengeje ukwezi kumwe cyangwa 2 urumva harimo difference urumva kurambagiza igihe kirekire sibyo byubaka ahubwo biterwa n'umuntu muhuye uburyo muhuje umutima nje niko mbibona ahubwo nje mbona fiance y'igihe kirekire isigaye yica n'ibintu byinshi hari abatinda rwose nje numva imvugo basigaye bakoresha ngo kwinyesebura hari abatinda bakinyesebura kare Come on, what are you doing? Call me for now. It's your day. Unemi Kumushi Ramuque. Okaba in Gobjeri, who come over the Kawaii head, came up to Tindio Maguru. Washing your quitch. Washing Nama sheri ninge kibiza ariko hano kwitama. Aba rero. Eh. Petan. Jugunyaho. Jugunyaho. Kwemera gose. Arize papina asetse ikimo ni byinshi kuri wowe. Kabiza. Uyu ni umujyango ushimishije kabiza. Nakureke. None akubwirije ijambo rya mbere uri umwemereye kuzamushyigikira mu bukwe. Nk'umufana. Akubwiye ati biriya bintu nari ikiniraga ahubwo ndumva nanjye twanyorosha ibintu wabyakiriye ute mu mutima wawe umva nyene yarabimbwiye akambwiye ati ariko ko nkubona nkabona nagukunze tubigende dute ati nkunda nta kibazo ahambaza ati se ufite umukunzi ndamubwira ati ntawe ahambwiye ati nacyo nyine waretse tukikundane ndamubwira ati nta kibazo nyine dukundane turakunda narambwiye ati nshaka kugusura turagenda mu rugaransura ntabwo baramwishimira nawe ndaza ndagusura twandikije urukiko nyine turaba mu rugo ufite papa na mama mfite mama gusa ntabwo mama cyangwa se abo mu muryango cyangwa se abakobwa muturanye cyangwa se n'inshuti zawe bavuze bati uriya muntu ufite ikibazo cy'uharya bugaba bafite ubumuga rw'uruhu hakina zakumarira reka ura ntabwo akagombye kutubera umukwe jarago babizi ntacyo azamarira se barabizi neza nabyo basi umuntu utazi bahagaze azi ndimubwire wasanze hari aho ibanga mu byahishu haranditse ngo aha niho ubwenge buri ubwo ashatse kuvuga ko nta kintu bavuze kibi kuri njye nabumvishe ashobora guca amarenga njyewe nkabahita numva ahubwo byorera nkahita mu nkunganira tumaze kumenyana zongeye uko rero kuri ubu ngubu mu rukundo bihagaze bite mu rukundo rwacu bihagaze neza nawe urabibona ni ibintu bigaragarira amaso ya buri wese tumeze neza nta kibazo dufite turashima imana imana yatubaye iruhande na n'ubu turacyari kumwe iracyadufasha yego shashiri n'abantu nyine bagomeje badufashe batugira inama badufata amaboko yewe icyo niyemeje buvuga nayo ndaririmba nshyireho ka background inyuma kuza ba mama ganira nta kibazo dufite pe vuga gukomeza uvuge nanjye nshyiremo ka background inyuma iyo byagenda bite nzakomeza nkwikundire nkomeza ukaganira nande nakiramo ijwi inyuma yasi ndacyari ndahero valence papi iyi ni btntv ndacyari mu murenge wa Masoro ni mu majyaruguru y'u Rwanda mu karere ka Rulindo urukundo nasanze kwa Patrick ni urukundo ntigeze mbona kuva nabaho keretse ubuse navuga ngo iki ni muri bibiliya nk'u Adamu na Eva kabisa impamvu ya Mungu Patri nyamara umugani wari inyesebuye nyaha mbese ugira ngo ndoroshye ntabwo ndi umugabo gutya mu kuvuga gusa no mu kwambara ipantaro uyu niwe wabikubwira
ariko nawe ntiyabivuga kubera ko ibyanjye nawe nta wundi muhungu mwari mugeze mu mwari geze mukundana utubwize ukuri eh oye wese mu wewe urugira ngo bice kuri BTN ba BTN ya arakaze barasobanutse ndabazimye eh bugira abahungu babo barigeze bagutereta hano kuri mikoro za BTN kuri kamera za BTN kuri televiziyo ya BTN ubabwira uti ibihe byiza ubabwira uti bayi narabasezeye ubundi mu rwanda kubabwirishanga aho ndanaje Patrick atazaba ari mu kazi ugasanga rwa ngari ko se ngo tuhe ngo byubira ngo nze gusuhura nimba ari nabakaduru biri ubabwira uti kadururi kwenda nabo Patrick Carmen uramutuje ugasanga hano hari umusore yivuze ko nta muntu bigeze bakundana ugasanga umusore nta nubwo yigeze umucigera no mu bukwe niho hamubonye ariko uramusanze wende yageze aho eh ukundo rwaramvunye uyambira yebo we yebo we we igice hano ari marateri mitoma yaba yangibanga mine nahita njya kuzana ribe nimero hano z'abantu bakora muri ribe wina bahamagara babwa natewe ugize ko nabivuga wagize ko nakobeshya ugahamagara utangaza amakuru timuze mu ndebere ryo mfushije nabwira nti natewe ngewe umuntu arimo aranetera umugore kandi kumubona byaramvuni iyo wumvishe amateka ya Patrick akwigisha iki cyabigusigira iki insigira byinshi cyane nk'umuntu utekereza hari byinshi mbona kandi nkabona nyine abantu turi abantu ibyo umuntu umwe arabyumva akavuga ati nanjye nabyumva nkumva nyine ni ibintu bikaze ahubwo afite umutima ukomeye so ngaruko rero reka nizere ko urukundo rwa Patrick ndetse na no stress we nirinze kuvuga amazina ya kuko yambwiye ko hari izina yaguhaye no stress yeah ariko si ubu manager wa Mukadafu muzaserera manager wa Mukadafu ninde no stress eh hari umuntu wundi muntu witwa hari hinduri eh gira ubutumwa umuha oya nako mwihorere ataba yararifashe mbere akangendaho eh kansakuriza kandi wanga stress kandi wese turi bano stress twebwe Patrick uryama nka sanga ukabyuka sanga ukagira mu kazi sanga ubu nsigaye ndyama ntinze nka nabyuka kare ubundi naryamaga kare nka nabyuka ntinze ariko nsigaye mbyuka ntinze nka naryama nka nsigaye ndyama ntinze nka nabyuka kare kubera iyo washatse nta mikino ubufite no gukora ubihumbiro zawe z'ejo azaza ni izi intumbero no ngiye intumbero yanjye mfite ya mbere numva no guhindura imyumvire y'abantu benshi ntabwo intumbero yanjye mfite ari ukubaka amagorofa n'amazu no kugura amamodoka cyane nubwo nabyo nzabigura ariko intumbero yanjye mfite niyo guhindura isi abantu benshi bafite imyumvire ntakunda urabona nk'uru rukundo impamvu rwamvunye si uko rwari rukwiye kumvuna ahubwo hari abantu bafite imyumvire yo kumva ko umuntu ufite ubumuga bw'uruhu cyangwa se umuntu ashingiye uko amubona ashobora kumuheza bitewe nuko yisetinzemo abantu yakunda runaka so ngewe rero numva ko iyo myumvire abake bazabasha kumbona bazahinduka nako sinabake ni benshi uzabonwa n'isi yose yego numva ngewe nzafokasinga kuguhindura abantu kugira ngo mfokasinge kukwigwizaho imitungo kuko numva ari byo bizamesha amahoro cyane ariko nabyo no gukorera amafaranga bitagiye kure yanjye aka ni agace gagizwe n'ubuhinzi n'ubworozi ikijyanye n'isuka cyangwa se majabu urakizi neza mu majyepfo so bizi se nzi ko hazi aho nyine nawe urabizi nk'umurimo ubugeramo sangahe igitondo kare kare saa kumi n'ebyiri wageze mu murimo mu kwezi kwa buke watangiye gucakira amajabu ntabwo bose ni cyo turacyari muri hano umuntu nawe urashaka kuvuga ngo utangiye guhinga ariko arahinga bita karata ibyo barimo barasiza umva se sheri uka neza aba bantu ba BTN kandi bose kizanjye urumva se abantu ba BTN
n'abantu bakunda kuri urwero kuri kuhari nuko ndimo ndasiza hano hano imbere y'irembo urahabona ndashaka kuhubaka inzu iyo gucurizamo nka yowe mudamu ahubwo ntago iruzura n'amabati ntaragwira abantu bankigikira ese ko bahana abandi amafaranga nge bayampaye nkakira oya ntago bagwa amafaranga pati nturi mu kiciro cy'ambere cy'akabiri uri umukozi w'umuryango utegamiye kuri leta cyangwa se mu ndimi z'amahanga nka NGO icyo ni kimwe barayampa uhabeshyera ubusa barayampa yigezaho utabangamira umuntu warugiye kumpa amafaranga Aba dukurikiye cyangwa kuri iki kiganiro washaka kumara Patrick nimero yazitanze yego mumufacha kabisa nzanaguhaho nzaguhamagara umbwire uti agafaranga karaje kabisa nkubwire ni ngwino tubande dusekure nka bitanu ahangaha tubande tuyazengereze cyangwa icumi ariko bampaye na menshi ntabwo natinya no kurekura 20 turakoze cyane hano mutuye ubu iyo nzu mutuyemo uyu muriro ni w'amashanyarazi ni mobisor ni reka twe kubamamariza bazabanze bishyure maje ku umustari ubu nshobora kubivuga abantu bakahita bajya kuza so ariko mfitemo n'umuriro w'amashanyarazi nubwo tutaracana ariko turacana muri iyi minsi ariko umuriro w'amashanyarazi urimo nabaye nkoresha imirasire isanzwe ariko kubavuga bajye bana perereza abo bantu bazi ko bacanira umuriro bana perereza bati umuriro wacu mu bantu twahuhaye na karabu k'Imana arimo reka tumuhe wenda nk'amezi 10 yo gucana y'ibuntu mbamamarize mbakorera umuti ahubwo nge ndibaza MTN sorry aya masosiyete yayitumanaho kuki batampa ibiraka byo kwamamaza uko nzi kwamamaza nawe uramamaza ndabizi ariko ubu nanjye nkoze mu muhogo akora mu nganzo gira nk'ikintu wamamaza ahangaha tu namamaze mwumve use namamaze BTN bakunzi bakurikira BTN TV uyu munsi tubararikiye ikiganiro cy'umukozi w'Imana ukomeye cyane karabo k'Imana Patrick muze kugikurikira ni ikiganiro gikorwa na Ndahiro Valence Papi Yesaya So Patrick ndagira ngo nk'umuhanzi ugira akaririmbo cyangwa se umuto mutera sheri wawe wasanga wanatangiye uri nka studio ndabizi neza ndashaka ko hari akaririmbo tukubitira freestyle umukunzi wawe ahangaha kugira ngo n'abadukurikiye babone ko ari urukundo rutari urwaye interview cyangwa se bati wasanga inyuma nyamuneka Okay, hari indirimbo ya Kakoza. Kakoza uramuzi? Kakoza muza cyane. Kakoza uri ya KNC. KNC. Hari indirimbo afite ivuga ngo simbi ryanje nyanji zirusha kwera, bihogo byahogoje umutima wanjye, kanyana ko mu ruhongore mutavu kinagira, cyo ngwino kibasumba nk'ukamira inyambo. Hari indirimbo ndayemera sana. Iyo ni ya KNC. Njya nkunda kwicuranga hano. Hai. Cheza ngacunga umugore agiye gukaranga ayivutura mu nzu nanjye mfite amarega akaze bajye ku akarabo k'Imana TV murebe mwusacinge muregezanye afite yitwa umuntu nk'abandi yo irafutura birenze n'izindi nyinshi n'amafrobiti n'iz'icyongereza iz'igiswahili nacanganya lugha zote ese wize amashuri angahe Patrick nize ayo mashuri 6 yisumbuye wakurikiranye ibijyanye n'iki computer science nabyo nkora mu nkoresha ibintu by'ikoranabuhanga okay ku ikoranabuhanga buriya ndebaho uri mubi ndi hatari ndi mwiza cyane nyamara gira ijambo ubwira Patrick ndamukunda cyane merci haleluya haleluya So reka mbashimire cyane mwese twabanye nshimire wewe wamaze gukanda subscribe Patrick wabwiye YouTube channel mushobora gusangaho ibihangano bye ariko n'ibindi muzajya mubikurikira live kuri BTN TV hagati aho ngaho madam barimo kukubakira inzu y'ubucuruzi ibijyanye n'ubucuruzi usanzwe ubimenyereye cyangwa bagiye kukuvunira ubwoba ahubwo n'umuntu ufite akazi azambe nkora inzu itaruzu ntabwo arabona igishoro igishoro ntacyo uretse ariko tutiteza abantu bivuga ariko nta gishoro nyine barimo kutwumva
byumva ngo ngo ako ushobora gusanga umuntu abyumvishe wenda yifite nk'iduka hano akavuga ati zano umudamu wawe your wife aze mu iduka ariko nta birenze tuzabikora slow by slow nirwo rugendo. Okay. Ngaye nguko rero nabifuriza kukomezanya urukundo nk'urwa Juliette na Romeo, urwa Adam na Eva, ndetse n'abandi babaye intangarugero mu rukundo, ariko sinasoza nari nsezeye niba giye akabazo nashaka kubabaza kubijyanye ni ingamba za leta kuboneza urubyaro ku ruhande rwa Patrick, umva uzabyara abana bangahe? Se madamu wowe umva nk'abana mwazaje kuko urubyaro no mugisha utangwa no witeka witeka bahaye uyu mugisha kumva utarenza abana bangahe cyangwa wasanga no munda hari amazi kugira atkarema ari ka karema munda it's a secret ni ibanga ryacu ya Patrick iyo ni ntuza yawe ariko noneho muri politique tubwire umva mwabyara abana bangahe ni ibanga ryacu ikibazo rero cyo kubyara abana dushaka no kutababyara urubyaro rutangwa n'Imana nabo ni ibanga ryacu gezaho ibanga ryacu gezaho cyari gezaho ntabwo watangaza abana uzabyara utashakwera yobwo byaho yego. So witeka komeze kubarinda muhaye muronke kandi Patrick nawe muzahorana amata ku ruhimbi muzagira ibibondo bitamba mu mbuga umugisha w'Uwiteka w'urubyaro ndabubasabiye. Merci. Yeah. Ngaye nguko rero turabakunda cyane bye bye.